Reka tugusuhuze wowe udukurikiye aho uherereye hose. Iyi ni Kwizera Yesu TV. Tuguhaye ikaze waba uri mu Rwanda ndetse no mu mahanga ya kure, muri Amerika, mu Burayi, Australia, Asia, tutibagiwe na hano muri Afurika aho twituriye hano iwacu mu Rwanda. Dusuhuje abantu bari mu ntara y'Amajyepfo, y'Amajyaruguru, intara y'Iburasirazuba n'intara y'Iburengerazuba, by'umwihariko hano mu mujyi wa Kigali kuko natwe ariho duherereye. Nimva kuri mikorofone mu Isiraheli, ishe ni Kwizera Yesu TV. Imbere yacu rero hari umutumirwa agiye kutugaburira ijambo ry'Imana, ariko mbere y'uko atangira reka tumusaba abanza twibwire kugira ngo abashe kutugaburira ijambo ry'Imana tuzanye. Mwaramutse neza? Murasabwa kwibwira abantu badukurikiye kugira ngo babashe kumenya ngo ni nde bagiye gusabira ijambo ry'Imana. Amazina yanjye nitwa Nyandwi Theophile. Yes. Mwanda cyari umusore. Ni umukristo w'itorero rya ADEPR Pentecote. Paruwasi yo mu Nyakabanda. Paruwasi ya Nyakabanda. Yes, ngo ni Theophile akaba agiye kutugezaho ijambo ry'Imana. Rero reka tumusabe atangire atugeze ijambo ry'Imana, ari kugara abanza atangira asenga kugira ngo ijambo ry'Imana rigende neza. Ni karibu. Murakoze cyane. Hanyuma reka dusenge Imana kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Mana, turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ko udukunda, tugushimiye ko utwitaho, tugushimiye ko turi bazima, turagushimira uburinzi bwawe n'umutekano wawe uduha. Tugushimiye imbaraga zawe nyinshi, izo ukoresha uturinda, ubana natwe, utwitaho, utugirira neza. Izina rya Yesu nirushimwe. Haba icyubahiro Data, uyu mwanya uduhaye turagushimiye. Tugiye gusangira ijambo ryawe, ufashe imitima yacu, ufashe imitima y'abadukurikiye n'abatwumva, yigirire neza kandi imitima yabo yakire ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe ni imbuto itabura kandi ijambo ryawe ni umutsima utera imbaraga. Dufashe rero kugira ngo umuntu wese uryumva aryakire kandi rimugirire umumaro, rigire aho rimukura, rigire n'aho rimushitsa. Urakoze kuko byumvishe, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Amen. Imana ibahe umugisha abadukurikiye kugira ngo dufatikanye dusangire ijambo ry'Imana. Tudatinze ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana n'ubundi riri mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana. Turasoma igice cyawo cya gatatu, duhere ku murongo waho wa 16. Niyo magambo tugiye gusangira. Riravuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umurongo wa 18. Umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Imana ishimwe cyane. Aya magambo tugiye kuganira Imana ishyize ku mutima. Imana ifashe cyane abandi banyumva babashe kumenya icyo Imana ishatse kuvugana natwe. Hanyuma nk'uko mbivuze, ndagira ngo tuganire kuri aya magambo y'Imana dusomye. Imana ishyize ku mutima kugira ngo tuyaganireho. Ni amagambo akomeye cyane kandi ijambo ry'Imana rirakomeye. Bibiliya ivuga ko ijambo ry'Imana ari imbuto itabura, ni nk'imbuto biba ahantu hanyuma ikazamera. Imana ishimwe. Hanyuma iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo nta rubanza nta teka Imana iciraho umuntu, cyangwa se nta teka Imana iguciraho, ahubwo wowe ubwawe ni wowe ushobora kuryiciraho. Kubera iki nta teka Imana iguciraho? Ni uko icyo Imana yasabwaga cyangwa se yagombaga gukora Imana yaragikoze, ndetse n'icyo Yesu yagombaga gukora nawe yaragikoze. Uruhare rusigaye ni urwawe, kandi uruhare rusigaye nta nubwo rukomeye cyane, ntabwo ari kuvuga ngo ni ibintu bikomeye cyane, ni intambwe imwe yonyine,
niko bibiliya ivuga Yesu yaravuze ngo nutera intambwe imwe nanjye nzatera izindi 99 ngusanga hanyuma uruhare rw'Imana uhere ku murongo wa 16 nk'uko tuhasomye Bibiliya yavuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umuntu wese umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho uruhare rw'Imana ni uko yatanze umwana wayo icyo ni cyo Imana yagombaga gukora mbibutse abanyumva n'abandi Imana ikunda umuntu ku rwego rukomeye cyane mu itangiriro igice cya mbere Imana iri mu muntu yaravuze ngo turemo umuntu mu ishusho yacu ase natwe ngo nuko Imana yamuremye yaremye ibindi byose irabiremye irabirema irangiza kurema hanyuma yaho irangije irema umuntu ariko uyu muntu we ntibirivuga ko ngo yamuremye mu ishusho yayo ni ukuvuga ko umuntu arimwe mu buryo butangaje umuntu arimwe mu ishusho y'Imana ndetse umwanditsi wandikiye Abaheburayo we yandika mu gice cya mbere yavuze agaciro umuntu arusha abamarayika yaravuze ngo abamarayika ni imyuka Imana ituma kubayikorera mu yandi magambo abamarayika ni abakozi Imana yahaye abantu kugira ngo bakorere abo bantu bazaragwa agakiza Bibiliya iravuga ngo Imana yabageze imiyaga ariko twebwe abantu irangije tugira imiriro bivuze ngo rero umuntu arakomeye cyane nasomye mu migani igice cy'umunani harimo ijambo rivuga ngo uhereye kera kose ngo ibinezeza bye byari ukubana n'abantu niba hari ikintu kinezeza Imana ni ukubana nawe niba hari ikintu kinezeza Imana ni ukubana nanjye Imana inezezwa n'umubano hagati yacu ndetse nayo yababaje Imana cyane nyuma yo kurema umuntu murabyuka ko mu ngobyi ya Edeni mu gice cya gatatu inzoka yamushutse uyu muntu ngo aza gukora icyaha umuntu amaze gukora icyaha Bibiliya ivuga ko ngo yaje kwihisha Imana ibyaha bituma abantu bihisha Imana uyu muntu yabikoze azi ko ari kuyihisha bigakunda ariko ntabwo wakwihisha Imana ngo bishoboke cyakora ibyo yakoze byamuteye isoni ngo bituma yihisha yumva ko ari buyihishe hanyuma bikagira gute bikaza gushoboka Bibiliya ivuga ko Imana imaze kubonana n'uyu muntu yamubajije amagambo akomeye imubaza uko byamugendekeye wenda byose ntabwo ndi bubirondore umuntu avuga uko byamugendekeye Adamu yavuze ko ari Eva wamushutse Eva nawe abwira Imana ko ari inzoka yagize gute yamushutse Imana yabahaye ibihano ihana n'iyi nzoka ariko uzasome neza muri icyo gice cya gatatu ihana inzoka yarayibwiye ngo mu rubyaro rw'uyu mugore hazakomokamo uzagukandagira akakumena umutwe irabwira ngo icyakora nawe n'umutanga kumubona uzamuruma agatsitsino kumuruma agatsitsino byasobanuraga imibabaro Yesu azahura nayo ibyo ntabwo ndi bubitindeho cyane hanyuma murabyuka ko Yesu niwe wanesheje Satani hanyuma ahangaha niho Imana yateguriye umugambi wo kuzongera gushyiraho ubwiyunge hagati y'umuntu ndetse nayo ntabwo Imana yigeze ishaka gutakaza umuntu ntabwo Imana yigeze ibikunda mu gice cya gatandatu Bibiliya ivuga ko ngo abantu baje gukora ibyaha ndetse ngo baranakabya cyane hanyuma ngo bakabije Imana igeraho iravuga ngo ntabwo nzakomeza kuruhanya n'umuntu urumva ko yari yarahereye mbere abikora Imana ikajya imwihanganira arakomeza arabikora Imana iramwihanganira kugeza ku rwego Imana yavuze ngo sinzakomeza kuruhanya n'aba bantu Bibiliya iravuga ngo Imana irangije yemera kuzateza isi umwuzure Bibiliya iravuga ngo ariko umugabo witwa Nowa we ngo agirira umugisha ku Uwiteka Imana Nowa yagira umugisha ku Uwiteka Imana iyo utangiye igice cya karindwi kiravuga ngo Nowa yari umukiranutsi Nowa ntabwo yigeze ahwana n'abantu mu gihe cya mbere we ngo yakomeje kubaha Imana ngo abe umukiranutsi kugeza ubwo Imana imwitegereje mu bandi ibona Nowa we ngo arayuba reka mbabwire nkiri aha ngaha birakwiriye ko Imana ikwitegereza mu bandi
ikabonura umukiranutsi birakwiriye ko imana ikwitegereza hagati mu bandi bantu ikakubona ikavuga ngo ariko runaka we iyo mwitegereje mbona afite itandukaniro nubwo abandi bampemukira nubwo abandi bambabaza nubwo abandi bakora ibibi ariko uyu nguyu afite itandukaniro hagati n'iki n'abandi nibwo imana yamutegekaga kubaza inkuge kugira ngo azayihungiremo ndetse we n'abandi bose bazashaka guhungira muri iyi nkuge ntabwo ndibuze kujya gusobanura iby'iyi nkuge n'uburyo imana yabwiye nuwo ngo azayibazemo aho reka nihute atambuke cyane ariko ibi bigaragaza urukundo cyangwa se urukundo imana ikunda umuntu n'uburyo imana itigeze yifuza gutakaza umuntu n'uburyo yakomeje kumukomeraho imana yaje guteza isi umwuzure ariko irokora Nowa we n'abandi bemeye kujyana nawe mu nkuge hanyuma abantu bakomeza kubaho batyo hanyuma bibiliya ivuga iki amagambo tumaze gusoma yavuze ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane mu bigaragara rero imana ikunda abantu bibiliya iravuga ngo imana ntiyanga umunyabyaha ngo ahubwo yanga ibyaha bigaragara ko imana ikunda umuntu cyane kugeza ku rwego idapfa kwemera kumutakaza cyangwa se kugeza ku rwego itakwemera kumutakaza hanyuma hamwe n'ukundi imana ikunda abantu yabonye ko uburyo abantu bakwiriye gukiramo ari uko yatanga umwana wayo ngo kugira ngo umuntu wese umwizeye atarimbuka ngo ahubwo ahabwe ubugingo bugize gute ahabwe ubugingo buhora imana ishimwe cyane bibiliya iratangaje biravuga ngo imana yatanze umwana wayo w'ikinege uwo yari ifite uyubaha babana bari kumwe mu ijuru kuko reka wenda mbwira abantu banteze amatwi n'abari kundeba yesu yahozeho na mbere yuko imana irema ibintu byose kuko mu gice cya mbere cy'itangiriro ivuga ngo tureme umuntu bigaragara ko yari ifite abandi bari kumwe nayo ahangaha imana yari iri kumwe na yesu ndetse n'umwuka wera nk'ubutatu bwera hanyuma wenda nihuse cyane imana imaze kuvuga aya magambo nk'uko yabivuze yagaragaje urukundo rwayo igaragaza urukundo ikunda umuntu uru rukundo irwerekana itanga icyo yari ifite bene data biragoye nubwo waba ufite abana barenga batanu biragoye ko hagira ukubwira ngo mpamo umwe ngo wemere kumutanga yewe kabone nubwo waba udafite ubushobozi bwo kubarera cyangwa kubatunga nta mubyeyi ushobora gupfa kwikuraho umwana noneho byongeyeho uyu mwana imana yamutanze agiye gupfa biragoye cyane Pawulo yandikiye Abaroma mu gice cya gatanu aravuga ngo birashoboka ko umuntu yakwitangira umunyangeso nziza aravuga ngo ariko mu gihe gikwiriye twebwe kristo yatwitangiye tutari abanyangeso nziza ngo ahubwo turi abanyangeso mbi atwitangira turi babi atwitangira turi abanyabyaha wenda biroroshye ko umuntu yakwitangira umuntu kuko afite ingeso nziza cyangwa imico myiza gusa nabyo nta sinzi ko byashoboka sinzi niba kuri ubu hari umubyeyi wakwitangira umwana we sinzi niba hari umwana wakomera kwitangira umubyeyi we ngo yemere gupfa mu cyimbo cy'uwo nguwo bene data biragoye gutanga icyo ufite ari nacyo ufite cyonyine imana yaduhaye icyo yari ifite nicyo kigaragaza urukundo rw'imana urukundo ntabwo ari amagambo ahubwo urukundo ni ibikorwa imana yerekanye urukundo rwayo ubwo yaduhaga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo tumwizere kandi ngo yamuduhere ngo kugira ngo umuntu wese umwizere ngo atarimbuka ngo ahubwo ahabwe ubugingo bugize gute buhora ibyaha by'abantu byari bikabije kuba byinshi imana ibona ko abantu barimo kugenda bapfa urusorongo iravuga ngo reka nshyireho icyabakiza imana itanga umwana wayo kugira ngo tumwizere ku murongo wa 15 ahasore ku murongo wa 14 yesu yavuze ijambo rikomeye nyine muri iki gice cya yohana yavuzemo ijambo rikomeye aravuga ngo kandi nk'uko mose ngo yamanitse inzoka ku giti ngo kugira ngo umuntu wese uyirebyeho akire ngo niko umwana w'umuntu agomba kumanikwa ngo kugira ngo umwizeye wese ngo ahabwe ubugingo buhoraho bene data imana idufashe kandi imana itugire neza duha agaciro iby'imana yadukoreye n'ibyo yesu yemeye gukora kuko iby'imana yasabwaga gukora kugira ngo itugaragarize ko idukunda yarabikoze ibyo yakoze ni uko yaduhaye ubutunzi bwayo yaduhaye icyo yari ifite cy'agaciro kayo iduha umwana wayo hanyuma rero turashimira yesu ko
nawe atigeze yanga gushyira mu bikorwa ibyo se ashaka yemeye kwitanga yemera gutanga ubugingo bwe yemera gutanga ubuzima bwe kugira ngo abutange ku bwacu hanyuma tuburonke tugire gute tubeho turamushimira ko nawe atigeze abyanga ahubwo yemeye gukora icyo bita ubushake bw'Imana hanyuma rero impamvu navuze ngo nta muntu Imana iciraho iteka na Yesu nta muntu aciraho iteka ahubwo umuntu niwe uryiciraho nuko Imana yatanze Yesu kugira ngo tutarimbuka ndetse tudacirwaho iteka iyo usomye ku murongo wa 17 w'iki gice Bibiliya yavuze ngo kuko Imana itatumye umwana wayo gucira abari mu isi ho iteka ngo ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe aha mbonera kubwira abantu bacira abandi imanza n'abamenye bazajya mu ijuru n'abatazajyayo mbabwira ko ibyo ngibyo ari ukwibeshya cyane kuko uretse nawe ufata umuntu ukamuciraho iteka n'Imana ubwayo nta muntu iciraho iteka uretse nawe ufata umuntu ukavuga ngo iherezo rye rizaba iringiri n'Imana ubwayo nta muntu ivuga ko iherezo rye rizaba riri rero nta muntu wemerewe gucira ho undi iteka cyangwa ngo amucire urubanza rwo kurimbuka hari abantu tugira bamenye bazajya mu ijuru n'abatazajyayo ariko ibyo ngibyo ni ukwibeshya cyane rero ntabwo Imana yatanze Yesu kugira ngo abantu bacirweho iteka nta nubwo Imana yaduhereye Yesu kugira ngo abantu barimbuke nta nubwo Imana yaduhereye Yesu kugira ngo abantu bapfe cyangwa bapfapfane ahubwo Imana yaduhereye Yesu kugira ngo tumwizere hanyuma nitumwizera ngo tutarimbuka ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho icyo Imana yasabwaga gukora rero yaragikoze ni nayo mpamvu iyo Imana igutegeka kwizera ntabwo ikubwira ngo nyizera njyewe ahubwo igutegeka kwizera umwana wayo ubwo nibwo bushake bw'Imana icyo Imana ishaka ni uko tumenye umwana wayo hanyuma twarangiza tukamwizera iyo usomye muri Matayo igice cya 16 usanga inkuru Yesu ari kumwe n'abigishwa be ngo bari mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo igihe kimwe Yesu ngo arababaza ngo se abantu banyita nde ko mugenda hirya no hino mukumva uko abantu bavuga n'uko bavuga hirya no hino aho nkora ibitangaza n'imirimo nkizi indwara nkirukana abadayimoni ubundi mwumva abantu bagenda bavuga ko ndinde abigishwa baramubwira ngo bamwe bavuga kuri Yohana umubatiza abandi bakavuga ko ushobora kuba uri Yeremiya abandi bakavuga ko ushobora kuba uri Eliya abandi bakavuga ko uri umuhanuzi hanyuma Yesu ngo arababaza ngo none se mwebwe mukurikije uko munzi twaragendanye twarabanye ubundi mwebwe ubwanyu munyita nde mbibutse nkiri aha ngaha ko umuntu avuga Imana bingana n'uko yayibonye umuntu yita Yesu uko amuzi ntimuzatangazwe n'impamvu abantu batavuga Yesu cyane ni uko bataramenya Yesu wavuye mu ijuru gatoya bamuvugaho ubwo niko baza hari n'undi umuvuga cyane uvuga Imana bingana n'uko wayibonye uvuga Yesu bingana n'uko wagize gute wamubonye hanyuma abigishwa baramubwira ngo twumva bakuvuga gutya na gutya none se mwebwe ubwanyu munyita nde mu gihe bakira ngo bakiri kujijinganya uwitwa Simoni Petero ngo arahishure Imana ishimwe aramubwira ngo njye nkurikije uko nkuzi nkurikije uko nakubonye nkurikije ibyo ukora nkurikije ibyo wakoze uri Kristo umwana w'Imana ihoraho Yesu amusubiza ijambo rikomeye aramubwira ngo urahirwa Simoni mwene Yona nyiri kuri iri jambo ritoya Yesu amushubije yaramubwiye ngo urahirwa umuntu uhirwa haleluya ni umuntu wamenye Yesu umuntu uhirwa ni umukristo ni umuntu wakiriye agakiza ni umuntu wakiriye impano Imana yatanze ariyo mwana wayo uyu niwe muntu ufite amahirwe niwe munyamahirwe niwe munyamahirwe Imana ibona umunyamahirwe ntabwo ari ufite ibya mirenge umunyamahirwe ntabwo ari umuntu ufite amateka akomeye umunyamahirwe ntabwo ari umuntu uvuga abandi bakamwumva umunyamahirwe ntabwo ari umunyacyubahiro cya hano mu isi ahubwo umunyamahirwe ni umuntu wamenye umwana w'Imana umuntu wamenye Kristo niwe munyamahirwe Yesu abwiye Simoni Petero aramubwira ngo urahirwa Simoni mwene Yona icya kabiri aramubwira ngo inyama n'amaraso ntabwo ari byo bikumishuriye zumvikana yuko inyama n'amaraso bidashobora kumenya Yesu ngo bikunde amubwira ijambo rya gatatu aramubwira ngo ni data wo mu ijuru niwe ukumishuriye nkiri kuri iri jambo rivuga ngo ni data wo mu ijuru
reka mbabwire bene data iyi imana ishaka kuguha agakiza nta kindi kwereka ikwereka umwana wayo iyi imana ishaka gukizwa ikintu cya mbere ikwereka irakubwira ngo izere umwana wayo Yohana igice cya 14 murongo wa 6 uwitwa umwe mu bigishwa ba Yesu ngo yaramubajije uwitwa Toma ngo yaramubwiye ngo none kugiye kugenda inzira tuzayibwirwa n'iki Yesu aramubwira ngo ninge nzira n'ukuri n'ubugingo nta ujya kwa data ntagize gute ntamujyanye rero aya magambo agera muri atatu ninge nzira ninge kuri n'ubugingo niri rya kane rivuga ngo nta ujya kwa data ntamujyanye bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga yuko nta yindi nzira igera mu ijuru keretse kumenya Yesu kuko niwe nzira niwe nzira yonyine igera kwa data bigaragara ko nta yindi nzira ushobora guca kugira ngo uhure n'Imana keretse binyuze muri Kristo Yesu nta yindi nzira ushobora guca kugira ngo umenye Imana keretse biciye muri Kristo Yesu izi nyama n'amaraso cyangwa uyu mubiri ntabwo bishobora kuguhishurira Kristo ubwenge bw'isi ndetse n'ubumenyi ntabwo bishobora kuguhishurira Kristo niko Paulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere igice cya mbere aravuga ngo Imana ntiyashimye ko ngo yimenyeshe abantu binyuze mu bwenge bw'isi ngo ahubwo yimenyesheje abaswa na babandi ngo bagawa na babandi ngo basumikirwa hirya ngo Imana yashimye kubibamenyesha ndagira ngo mbabwire ngo nta kindi cyakumenyesha Imana keretse kumenya Kristo Yesu rero ni nayo mpamvu Imana ishaka gukomeza umubano wayo n'urukundo ifitanye n'abantu nta kindi yakoze yatanze Kristo iravuga ngo nguyu ndamubahaye umuntu uzemera akamwakira akamwizera muri we azahererwamo ubugingo buhoraho biriya yatubwiye ngo kuko Imana itatanze umwana wayo gucira abari mu isi w'iteka ntabwo ari cyo yabikoreye ntabwo yamutangiye kugira ngo Yesu azaducire iteka cyangwa ducire urubanza ahubwo ngo yamutangiye ngo kugira ngo abari mu isi bahererwe ubugingo muri we hepfo gatoya havuze ngo umwizere ntacirwaho iteka bene data kugira ngo udacirwaho iteka ni uko wizera Kristo kabiri havuze ngo utamwizera amaze kuricirwa ngo kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana nsoza ni nayo mpamvu navuze ngo nta teka Imana iguciraho nta n'iteka Yesu aguciraho nta teka nta rubanza Imana iguciraho nta n'urubanza Yesu agucira ahubwo umuntu ubwe niwe ubigiramo uruhare rwo kwiciraho iteka kandi kwiciraho iteka ntabwo ari ukundi ntabwo nje kubigisha nka bya bindi abantu birwagira ngo kora ibi n'ibi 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 ngo nibyo bizatuma ujya mu ijuru oya ntabwo ari byo nje kukwigisha ntabwo ibyo ukora n'ibindi uzakora n'ibindi byinshi ntabwo ibyo ngibyo ari byo bishobora kuguhishurira Imana nyirahandagira ngo mbabwire ko imirimo atari yo iduhishurira Imana kuko aba yari iduhishurira Imana bangeso nziza nibo bayibona mbere y'abandi bantu bose rero ibyo ukora ntabwo ari byo bikumenyesha Imana ahubwo Imana uyihishurirwa no kumenya umwana wayo iyo umenye Kristo nibwo ubumenye Imana iyo umenye Kristo nibwo uba ubonye ubugingo buhoraho Imana rero nta rubanza igucira na Yesu nta rubanza ucira ahubwo urubanza ni wowe urwicira urubanza wicira rero ni uko utamenye umwana wayo cyangwa se ni uko wamumenye warangiza ukamwirengagiza ukanga kumwakira kumenya ko Yesu ariho no kumwakira ni ibintu bigize gute ni ibintu bitandukanye hanyuma nyihuse Yohana mu gice cya mbere murongo wa 12 yaravuze ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'iki b'Imana kumenya Yesu kumwakira kumwizera kumutunga kuba muri wowe nibyo biguhesha ubushobozi bwo guhinduka umwana w'Imana ibyo nibyo bituma ugira umugabane mu rugo rw'Imana ibyo nibyo bituma ujya mu irangamuntu cyangwa mu identite y'Imana ibyo nibyo bituma umenyana n'Imana nibyo biguhindura inshuti y'Imana nta kindi hanyuma ibyo iyo umaze kubimenya iyo umaze kubyakira muri Kristo Yesu harihagije ubwawe harimo imbaraga zikubohora harimo imbaraga zigukiza ibyaha harimo imbaraga zituma unesha harimo imbaraga zituma ureka ibibi harimo imbaraga zituma zigukoresha zigatuma ukora ya mirimo myiza muri Kristo Yesu rero ndashoje nagira ngo nkubwire ngo nta rubanza Imana igucira ndetse na Yesu ntarwo gucira
ahubwo ubwawe ni wowe ushobora kwiciraho iteka kuko utamenye Kristo Yesu. Iyo umaze kumenya Kristo Yesu muri we hari n'imbaraga ziguhindura umwana w'Imana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka dusengane abumvisha ijambo ry'Imana. Mana ufashe imitima y'abakumvishe uyigirire neza kandi uyihishurire Kristo Yesu, uyimenyeshe umwana wawe, uyimenyeshe ibyo Kristo yakoreye ku musaraba, uyimenyeshe ko icyatumye mutanga rwari urukundo dukunda kandi urwo rukundo wadukunze kwari kugira ngo duhinduke tube abana bawe. Nsengeye imitima yose Mwami kugira ngo ikwakire, ikwizere, ikugundire kuko muri wowe niho harimo imbaraga zinesha ibibi, muri wowe niho harimo imbaraga zinesha ibyaha, muri wowe niho harimo ubutsinzi. Mu kukumenya nibyo biduhindura Mwami abana b'Imana, mu kukumenya nibyo bituma twitwa abanyamahirwe, mu kukumenya nibyo bituma dukomera nk'uko wabwiye Petero amaze kuguhishurirwa uramubwira ngo wari Simoni mwene Yona ariko nkwise ibuye, ubaye urutare, ubaye Petero, ntabwo uzongera koroha, ntabwo uzongera kuba Simoni uhungabanwa n'umuyaga, ahubwo urakomeye, ubaye urutare, ubaye ibuye. Uramubwira ngo kandi nguhaye imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, icyo uzahambira mu ijuru no mu isi kizaba gihambiriwe, icyo uzahambura ndetse no mu isi kizaba gihambuwe. Ubwo ni ubutware yaheshejwe no kukumenya no kukwizera. Ibyo ni byo dukeneye kugira ngo tubeho mu buzima bwo gutsinda, kugira ngo tubeho mu buzima bwo kunesha, kugira ngo tubeho mu buzima bwo guhagara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Nuko tukwizera tukakumenya nibyo biduhesha kunesha icyaha, nibyo biduhesha kunesha isi, nibyo biduhesha kunesha ibitugerageza kuko nta handi ubutsinzi buri, nta handi ubwenge buri, nta handi ubuhanga buri, ahubwo biri mu kukumenya no kukwakira. Naho dufashe tubwirire neza bene Data, tubarengere mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Amen.